Mu gitara gitamara n'umutware ku murwa, ndayikunda incamihiga inka ya Rugina, bayambitse n'ibitako, bayiha n'imitamirizo, itaha neza ku isonga. Umva yakabuba n'ishami, mpanura amabendera y'ababirigi, isumba n'abaharekuruye, zinyarubuga zirataha. Ngomera nkubwira, yarinda mu bagabo rutabura ingamba, yambaye ibitaka, rugendera kurinda mu bagabo, yamagabo atayizi, bagendera kwirimuka rwa rugaravu mu bagabo, uture mama nkareba mujumba utagira umwaga kwa Rurinda. Dore nakuzaniye Ruhatamuru niyamabuka, nakuzaniye Nyirayicanira niya Rugina, nakuzaniye Indashyikirwa Nyarugenge kwa Rugabo, umugabo ngabo nziza yibonye atangira kuyiramya, imama nkareba urihe, mama nkareba wagashuka. Dore rega ntunduba dube, rega ntunduba dube, dore ntiwandushije kuragira. Ntayiragiye agahinga ishira agahinda, iragira umucyame cyamara amabunda, mu gitondo icyura umutavu. Dore kwa Rugina zikarema kwa Ruramukanya, bakuririmbye mu gitondo nyibona nk'abagabo batayizi bakura ukunda iki tukazakikuzanira. Ati nkunda inkungu igari, inkungu zinkobikira rurinda mu bagabo murayizanira. Ati mazina giteye giteje umukono mu ibono, rutabura ingamba, yaje kuramukanya. Ati muranzanira inka y'imanzi itaye icyangugu mu bagabo. Ati murayireka. Ati indashyikirwa mu bagabo utabona rugamba, akazayicyura kwa Rubengesa wa mugabo we. Ngizi nyamibwa baririmba n'indeko n'agasogi. Yemwe bashumba muragiye imbyeyi mu mucyamu w'amabano, nimubura buzimyoma twiragirira inyama. Reka nivugire inyambo z'iwacu mu Rwanda rwa Gasabo. Erega batazitunze barazirangarira, iyo ziteze amahembe ababyeyi bavuza impundu, ubu bati kagira inyama. Zabarutse Nyantango ya Nyakizu, zigeze ku marembo ziravumera igicaniro ku ruhimbi, barabuganiza ye. Reka nivugirize iwacu i Nyanza mu Rukari kwa Nkubito y'imanzi imparirwa buranga, zirimo Ntanganika mukuru w'indongo. Ngizi ni impeta bige muraratikiye we wamutahira we nkazikurusha. Rurinda yemwe mwabashumba mwe mwagira ate, mwanteranira ku gisozi ku Gahanga kwa Rurinda, mwanteranira ku musozi wa Kigali ku Karama karamira abagenzi ku mutima w'u Rwanda wa mukobwa we. Rurinda rega ntugire ngo nanze kurara rubunda, ndarana na rubanda. Dore runda kumaze ntere nka kurumanga wa mushumba, ngo zatera uruganda rw'urukundo mu rugo rw'uyu mugabo ngabo nziza wangeriwe. Mwaze ikibuzi ikibuga kireba imbere kinagira igicaniro, hasanga umukobwa nyagicari wasaga nk'uyicaye kiri mwaba ikimwaro kiramutaha. Ngumva dore nyiramacumu ni Rucoza, iracura abantu inkuba igahiga, irivuza umwami, zikutsa amabanga ya Kabushora. Ngo bamariye bambeshya ngo izi wanyu ziba ndende, bamariye bambeshya ngo izi wanyu ziba ndende, iya mwiza narayirongoye nsanga indende yikabakaba ku mabondo, ndatangara. Ngwino cyogere muri ikigarama, enda ngwino ngeriwe, enda ngwino ngeri nuri ingegera, inkundirwa muhondi inka yagu sinkundirwa mariza magana kaza, ihumuriza abayitunze abatindi bakayiririra. Yanze gukamirwa mu rutoki ngo intonyahanga zitayigwira mu bisabo, yanze gukamirwa mu bihuru ngo ibihunyira bitayihunyira hejuru. Umukobwa wayinyoye azira ubugwari, umusore wayinyoye azira ubugwari, ntagira inzoka mu nda ndakakuroga. Ye mukobwa, nakubwiye ngo rega ntundubaduhe, rega ntuntere kurinda Rurinda rinziye kuramukanya, ngo uragira ngo Rurinda niyo karamuka rutabura ingamba niya Rugina. yihera ibibondo ndaguzamuyobe dore yamukubise umuhondo ubwajugunya akabando ubwajugunya ibibanda impamvu arareba ati cyama inka cyanjyana. Aho yari amahamba abayobozi beza mureke tubabwiye n'amazina yazo. Ngo nigaragaza beguye ingangare ngeri zagize umutware nka Rukundo mugabo wigemaho batinya inkuba zishinze imyato n'ingoma rutebeza mboga na mpabuka impangazamihigo muzima tovita bangira iminega y'indekwe ihora ishinze ibigwi by'indamutsi indurira yumva ntituze inkanirwa ya mirihamije iminega rwa mirindi ya mpabuka urugamba ntiyega yego bize munze kabashebuja w'Imana bozere masemenega rukinga imanzi rutirwa urubibi ya rubangurura miniho nimbizi wo mu rubumbi irangamirwa na rubanda mu ruhango rwa Kigali bayibwirwa n'urwamo rw'amakombe ya Ruganzu ngabasha gushenguruka baramabiraho n'uwasezeraga arahora bumva inkuba zesa nta wasigaye mu biraro barangamira zituruka bazitegera ku mugendo bambonye barakwana bati twereke Nyamigogo iyo baririmba mu kaganda ndavuga iya ruti rwica n'inkubita inkuba zanitse imirambi ni imirindi y'inziza irwombungero runihura ruboneshoza mihigo ruhe muri vanze imbaraga no kuba inyamibwa ikayimbugu zera mu rwambariro Imana aremyemo inziza imanzi ziyikwira ku mubiri ivugwa mu zogeye zimutaka inyange zanogeye amaso n'inyambaro kare bajyaninga bidaturwa n'ingabo mbi n'imboneza rutebeza mbuga n'irembo ryeza amamariza niza atinyoshereje amanywa kurya zakundiwe n'ikirere zigahora ziziwe n'ikirezi zikazibukira ikimina cy'isonga maze amashyi n'impundu babyeyi. Ese wa mushumba we nawe uba mu ndatirwa wahize sha? Ndi ndatirwa bahize. Iyi nka se ko bayihaye Nyarugenge kandi Nyarugenge ko igendwa n'abayifite urimo? Ese wacyuye uko nawe? Tingu cyarukanira nkika inkoye mu mpeta zirukaza nirutaba abanyarukure ntibe mu rugo rukeye inyambi imara gushinga icumu kumara imibone zisumba gahiri imusozi bahera amarembera ngishogore bateza ishaka kishimwirizana muzi jenere kunda kwiramya ye dohe nayigabaniye Nyarusange wa mushumba we nayikamiye umwana we yaburaye mituma asibira kujya iwabo nyina amubonye ashaka kunyitiranya n'uwamushatse n'isigo z'inyaci inyuma y'abagabo b'abantu imanzi y'impere rwashema ishami rivana mu rugerero umutima wawe wo mu kuzakiza abayituye inkubito ya rukangira nkika inkuye mu mpeta z'urukaza wayumvisha impare rwashema ya ngabo nziza twayihariye imbabazi aho izi ntipfa kuratwa n'abatayizi kereka uwambaye inzobe mu nda zikumasha kurusha abana akamusizi wasomye intango zo muri imbarara abazirikanye bakamutaka ngo yaramukiye kuziririmba araziririmba bigashyira kera bigatera abakobwa b'ahandi kuranga ruyiroye mu mahimba agahimbarwa agasaba nyina kumwambariza abakuru ngo abakungu bayituze bazamukunda wa mushumba we ngo dore umugore usanze twiririmba sha akenyera rumbi akayikomeza ngo itazakugwa ni kukadiha abagabo bandarika amaso nkawe bakaza kurangara niko ye iyo nka bayihaye Nyarugenge kandi nta numva uvuze menshi nkagira ngo niwe wayihawe cyura amashyi ducyure. Hano hari abanyamadini benshi ariko bavuga yuko ngo Yezu ageze ku musaraba icyo kigeze yaravuze ati byose birarangiye ibyaha nagiraga Yezu yarabijyanye nawe na Muhammad aramfasha inshallah. Reka rero nyakugira Imana unkundire mu batware ubundi nyaguhora n'inka ubundi batubuje kuvuga amazina y'abakuru ariko iyo njye ndibonye ndariririmba kandi nkarikundira ibyo. Nyakubahwa Minister Bizimana hari n'abaturage batari bakuzi none nanjye mboneyeho kuko uvuga muri iki gihame cy'abagabo nyaguhora Imana y'u Rwanda unkundire unyakirire inkonya kugira Imana ndakwinginze mu byubahiro byanyu uyishyikirize uwo mwayigeneye ubundi nanze kumugera imbere kuko ari mwebwe mwatanze iyi ngirwa iyi ngirwa byiza izahora ahangaha i Kigali izahora n'ibyiza hano iwacu amata atemba amatama yombi abana bayiririmba abagore bayisingiza urakabyara nyakugira Imana. Ariko data mama nyagasani we ye baba we koye areka abagira Imana bagira abagore beza nk'uyu koko ye baba we menye mbabarire ntabwo nkoze icyaha n'ubundi nubwo nagikorera aha nta wambamba uhari ndakakubura. Urakoze data. Ese wa mushumba baramukareba sha reka nze nkwereka nguhisha mu isaho ryanjye ubwo nawe bakugeneye niba ashaka guha amazi y'inka. Murakoze nyakubyara ntabwo nagenda mudasubiye mu byicaro byanyu data burya kirazira nta mushumba ugenda atamuhaye umugisha kabyara ubyaje inka ariko nugereye inkundire ntabwo umutware wanjye rubengesa nari muherutse nkundire mwigire imbere nkorere kuri iyi nkoni nisinziriza nk'umuntu usaba umugisha burya iyo ushaka umugisha urisinziriza nubwo waba ari kabyara ubyaye baba nyagasani we na bya bindi ndabizi uzabidukorera indatirwa bahizi zawe urakarama.